Nicyo kintu Hari ibintu cyonyine bitatu. kinica n'uyu mupira wa hano. Harimo ibintu Wenda ngo cyumvikane neza. Reka na Claude muhe ijambo. Oya, ako kantu ko Kuko Claude- gutandukana n'abo Claude mufite abaye mu mugahita ma ekipe muzana abaye mu ikipe igihe abandi. kinini. Impamvu Claude agomba kujya muri iyi ngingo akayiganiraho, abaye muri Rayon Sport imyaka myinshi cyane, kandi imwe mu makipe nayo uyu mwaka yahuye n'ibibazo by'abakinnyi. Rayon Sport irimo n'ubu abakobwa ba Rayon Sport Ejo barimo biriwe kuri barishyuza. Ejo biriwe kuri office. Hari abo ba Asanana twavugaga, ba Adulayi Jaro batigeze bakandagira mu kibuga n'umunsi n'umwe. Kandi bari mu bishyuza. Kandi barimo bagomba kwishyuza. Samiri, hari urugero yari yatanze Claude. Mugifite Rayon Sport ya ba Jaberi, ya ba Manzi Thierry, ntimwari Rayon Sport iri competitive? Ibyo muvuga nibyo. Ngira ngo hari ikindi kintu mutavuzeho gituma n'ibyo byose biba. Navuga ko abantu b'abakomisiyoneri ndetse n'abamanager b'abakinnyi, twe tujya kuvuga ko twe banatubeshye. Uravuga ngo umukinnyi ngo yatsinze ibitego byinshi iwabo, akatubwira mu cyiciro cya mbere kandi ari icyiciro cya kabiri, abantu ntiturabimenye. Muri 2025 kuri ubwo mba hatarimo uburangare. Oya, mbaze, ari ukuntu akubwira ikintu nyine kwa kundi abantu bagiye kugura, ibyo Silas yavugaga, ugiye kugura ku munota wa nyuma byarangiye, none ukavuga ati nibyo koko wa muntu genda nawe ku kigo agiye kwakira. Ariko hari abantu nagiye kwakira nicuza impamvu nagiye kwakira, ngicuza. Iyo bigeze gute rero? Iyo bigeze mu mishahara batangiye kuvuga ngo ntitwahembwe, kandi badakina. Abantu ntibaryama, barara bakora buri munsi ngo buri iyo salaire, ugasanga umuntu ntakina. Hari n'abo tujya dukubitira mu muziki hirya, bambona bagasohoka bakiruka. Umva, hari ibintu bibaho bituma, nk'uko Silas yabivuzeho, twongere tugaruke kuri ya style yacu yaba y'abana bafite umupira bivuze bya ba Jaberi. Ba Jaberi ngira ngo twavuga ko twabuze nk'uko twavuga nk'imifungo tubakuye muri N'ububona rwose. Ndabyibuka twari twicaye kwa Vitali i Remera. Hafi y'isonga. Hari hafi y'isonga, umuntu aravuga ati ariko bano bakinnyi ko tureba ishuri rigiye guhagarara, academy itagizakomeza, mwakwiguriye abantu. Ni umutoza w'abazamu ba APR. Nuza Mugisha mwagiye. Oya, uyu nguyu. Ndanda. Ndanda. Enda Oya, Alex. Oya, Alex. Mugabo. Mugabo Alex. Mugabo. Icyo gihe baraza, harimo n'abo umuzamu, twicara harya kwa Vitali turavugana, bagenda babariza udufarasi, nayavuga wenda kuko yari make icyo gihe. Wasanga None ari gasenga. ndabibuka umwe Vitali yamuhaye umuzamu Boneri, Vitali yambwiye ati, uzafata koko aho tuzawufata he?" Ati reka ati, ngiye ku kizami, ati inkoko ebyiri wazirya uzirangize. Yarakinanutse. Yari umwana, yari umwana. Ati ndazirajya, arangije kuzirya, Vitali avuga ati uzaba umuzamu namubura. Uzi ko Boneri yungukiye Rayon, ko Boneri bamutanze muri Kiyovu babaha Savio. Ikintu mujya mwibuka ko bamuguranye Savio muri Kiyovu, akongera kugarukamo nyuma, ariko bamuguranye Savio. Urumva rero tugize imana, ariko nanone cya kibazo buriya isonga rikomeye cyane yafashe amakipe menshi. Ama academy uyu munsi ntabwo navuga ngo arahari, cyangwa niba ntahari nta nubwo bihabwa agaciro nk'isonga uko byari bimeze kera. Nta nubwo azamura talent nyinshi. Ntabwo ari nyinshi, ntabwo ari nyinshi. Biri mu mpapuro. Ibyo rero Biri mu mpapuro, mu byagombye kibuga. gushingirwaho noneho ko kwagurwa umunyamahanga uzwi, abantu biteguye neza, nabyo ni experience. Ndakeka nitugira imana igikombe cya shampiyona tukagitwara, tuzajya gusohoka byibuze abayobozi barimo barareba n'abakinnyi batangiye kuganira nabo, byibuze abazwi bazavuga ati yaramenze nta kibazo, ariko babiri, batatu, bane batarenze. Biriya bivuga ngo abanyamahanga ngo bamwe bakavuga ngo bashyize abanyamahanga ngo batandatu, ngo reka nanjye ngure 10, ngo 10 n'abangahe, biriya ni ibintu bihombya ikipe cyane. Ugasanga urazamutse muri n'ibyo muvuga by'abakobwa nabyo birimo, nabyo ari umupira muremure nabwo twipasha. Dufite abakobwa benshi b'abanyamahanga, kandi bose iyo baza babara ku idolari, none idolari ryatubereye n'ikibazo, rihora rizamuka. Nibo banahembwa amadolari 500. Urumva umuntu nk'uvuye amadolari 300, kuva kuri uzamba tuvuge wenda nk'300,000 se cyangwa hafi aho ngaho, ubu ngubu birazamuka bigeze muri za 500 kubera ko idolari rigenda rizamuka. Urumva rero ni ikibazo gikomeye, ariko bigomba kuganirwaho kugira ngo Hakenewe utaha Ni cya kuganirwaho kibazo cyane. nabajije, ariko sinzi nimba bacyumvishe neza. Kugira ngo nyine abo banyamahanga bake bakenewe, wenda batatu babe baza muri ekipe, birasaba ko mugira mugumana ba bandi, kandi usanga ama ekipe Wavuga menshi, urugero ni Bugesera, Yego. usanga Bugesera buri basoza mwaka igura abakinnyi nk'icumi. ba bandi bagiye kubera ko nyine hari ibyo baba bapfuye. Muzagira iyo stabilité gute n'abo mwari mufite mutakiba Mutabanza gusatoringa. mutabafite? Reka cyumvikane neza, nta kuvuga wenda ngo muzi ko mu Rwanda kenshi usanga amasezerano yacu ari imyaka 2. Ikindi, buriya amakipe yacu ahora wenda rwa no kumanuka no kutamanuka. Uko byenda kose buriya hajya uvuga uti uyu mutoza hari uwamuhindura nkashaka undi, wenda byafasha. Mwabonye ko n'ubu ngubu sofa ahantu duhagaze hari nuko twahinduye. Rero buriya abatoza nabo bagira ibyo bavuga ati Undi njyewe- rero wabwiye ko ikibuga mutagitsinda. Oya, ibyo ntabwo mbizi, ibyo mbyumviye aha. Ni ukuvuga umutoza akavuga ati njyewe nimba nje hari abakinnyi bose ko mama bafite abangaba ndanyuzamo umurongo, aba ntabwo ari abakinnyi, turumvikana. Yego cyane, niko bigenda. Njyewe ntabwo ariko njyewe umukinnyi Ariko nimwe mwishyura, Ariko nimwe nimwe mwishyura abo mwishyura. abo mwirukanye. Twishyura. Ariko rero ntuzanye umutoza uvuga uti niyo nguhaye ikipe wo kuyobora ikipe. Kenshi iyo ujyemo ukavuga uti ayo si imwe, ati uyu nguyu woya mureke mugumane, avuga ati njyewe ejo nintsindwa ntuzabimbaze. Ugasanga rero utavuga ibyo byose, ntuzanye umutoza ukaba umuhaye izo nshingano akavuga ati nkeneye lisite y'abakinnyi aba n'aba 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 n'aba, utangira kujya muri gahunda yo kuvuga ngo noneho ngo reka babandi twari dufitanye amasano turangizanye gute. Ariko mu by'ukuri usanga kenshi byaturuka ku ikipe ubwayo, ahubwo iyo umutoza aje kenshi aba ashaka no guhita avuga ko ngo reka azane Reka mpindure n'abakinnyi. Abanjye nizanire abandi bakinnyi. Umunota umwe nafata umwanzuro mbaha na kisitadi, hari ikintu cy'ingengo y'imari Ferwafa na Rwanda Premier League bakwiriye kucyitaho. Njyewe njya nkunda gutanga urugero i Bugande, kuko Abagande usanga tubaho mu buzima bujya kumera kimwe, bino bihugu biraturanye. Abagande muri shampiyona yabo, mbere yo gutangira saison werekana ingengo y'imari uzakoresha, ukaba wati wenda mfite aya masezerano na Skol, mfite aya masezerano na nande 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 nande, Bralirwa na Airtel na MTN. Nzakoresha wenda miliyoni 500, ukabibereka naho zizava, bakakubwira ati none uzahemba angahe? Basanga uhemba amafaranga aruta ayo ufite, bakakubwira ati ntabwo uri butangire, nta club licensing wabona, bagahita bakubwira ati ntabwo bikunda. Niyo phase rirangiye baragaruka bakakubwira ati se kwa tubwiye ko mu kwezi kwa gatandatu runaka azakwishyura, yakaba atarayakwishyuye, phase retour ayikina gute? Basanga bidahura bakakumana mu cyiciro cyake. Byarabaye 2023, ejo bundi bamanuye ikipe yitwa Al Wahili. Al Wahili niyaje. Habanje kuzamuka ikipe yitwa Kyetume, barebye ingengo y'imari basanga ntibihura, bayimanura mu cya gatatu, yari izamutse mu cyiciro cya mbere. Ekipe yitwa Al Wahili umwaka wabanjirije ushize barayirebye babona abakinnyi ntabwo bahembwe n'iki byose, bayimanura mu cyiciro cya kabiri kuko itari ifite amafaranga. Federasiyo na Rwanda Premier League, kuko aba bagabo bararyoherwa, hari igihe bagira ubwoba ati APR izanye umukinnyi wa hehe izadutsinda 4, nabo bagahita bajya kugura ku ideni. Urumva? Nabo bagahita bagura ku ideni. Rwanda Premier League ikwiriye gusetinga ikavuga ati niba uzahemba ibi ukwiriye guhemba ibi, nibura ibiraba. Barcelona yanga ko bayangira Cyane kwandikisha abakinnyi kuko Daniel Alonso ntabwo muzi ko byari bayangira bigeze kuko na bavuga ati se phase uzamuhemba iki ko bigaragara ko nta mafaranga ufite uzamuhemba? Ni icyo kintu gikwiriye kuba na Rwanda Premier League, hanyuma n'amajiniyoro ntabe baringa nk'ubu mbere Claude.